Hanyuma reka dukomereze rero muri Rayon Sport. Ku munsi w'ejo ibe bafite umukino bazakinamo na ekipe ya Etincelles, bagenda bagana basoza iyi mikino yabo bitegura umukino wa Yanga ku itariki 15. Navuga ko iyi mikino batangiye batsinda Gasogi, batsinda ekipe ya Gorilla ejo bundi Ngoma, ejo bazakina na Etincelles, nayo ni indi test nziza. Yego, ni test nziza cyane muri iyi Rayon Week. Batangiye bayihereye i Nyanza batsinda Gasogi, bayikomereza i Ngoma batsindirayo Gorilla igitego 1-0. Ntabwo bari binjizwa igitego mu mikino bamaze gukina yose Ine. ya gishuti, imikino ine nta gitego barinjizwa. Batsinze Miroplast ibitego 3-0, batsinda Muhanga ibitego 4-0, hanyuma kandi batsinda Gasogi 2-0, batsinze Gorilla igitego 1-0. Umutoza Afahmia Lotfi ari gukora run nziza cyane muri iyi pre-season tour. Hanyuma kandi Rayon Week ubwo, nk'uko Axel yabivuze, irakomereza mu karere ka Rubavu, barakina n'ikipe ya Etincelles ku munsi w'ejo ku isaha y'i saa 9 zuzuye. Ikipe ya Rayon Sport baraza kumanuka uyu munsi barare mu karere ka Rubavu kugira ngo ejo bazajye mu kibuga bameze neza cyane, babone intsinzi, kuko nicyo bari kwifuza ko bagenda batsinda iyi mikino kugira Ariko ngo ubwo n'ubundi bwanjye ndumva abafana bazaba basubiye ari inyuma. benshi kuri Rayon Day. Ndumva Gorilla yari buze inyuma ya Etincelles ku bijyanye na ya hiérarchie yo kuvuga amakipe agenda akomera. Arewe. Ariko si yemera ko bazayikomerezaho. Etincelles iroroshye. Gorilla njye niyo mbona ikomeye kuruta Seninga. kuruta Etincelles. Seninga arasezeye, asigayeyo Romami. Romami niwe mutoza. Seninga aragiye. Seninga barashwanye, Seninga barashwanye. Bari bamutweretse ejo bundi. Yakoze iminsi 15 nta masezerano baba, kuko ntuza depite ngo ntamwemera. Mbese ko ameruka na Romami ngo yarigumuye? Oya, yageze aharemera. Ntabwo bari Romami. bakamuha amafaranga, kandi bamaze no kubatangariza ko nta wundi mutoza bazashaka, Romami niwe uzayitoza. Seninga se yagiye? Oya, yarivu ubundi Seninga muri nka Portugal style. Amakuru yancitse atara. Standard ye yaravuze ngo sinjya nkora munsi ya miliyoni 2, atariko Etincelles nayibwiye basi ni 1.5 nk'ikipe yanjye, atariko ntibashaka kumvugisha, baransuzugura, depite ngo ntamwemera. Ye. Depite ngo ntabwo amwemera, kuko Seninga buri ukuntu ameze ntiwamubwira ngo uriya mwana ngo ni uwacu ngo abanzemo. Seninga ahita Ati, "Umwana akubwira ati, wacu wo ku Mayengo." Seninga ahita akubwira ati: "Ni njyewe utoza." Ngo Wowe n'amarecrutement mbaza résultat. bakoze, ngo n'amarecrutement bakoze batamubwiye, ngo byaramubabaje cyane. Seninga hari abayiteretse avuga ati: "Njyewe natoje muri hanze ya Afurika, natoje Polisi, natoje zandi, mumbaze résultat, mwimbwira ngo shyiramo uyu ugira uti." Koca Romami rero azatanga akazi. Ariko Romami azatanga akazi wa mugani. Etincelles yagerageje kongera Etincelles. abakinnyi b'abasiniya amasezerano. Ah. Yarabagumanye. Bakiza Hussein, Abdul Papi barahari, baracyahari. Ba Papi, ba Sajati. Yanongereyemo, hari n'umutaramu witwa Chabarara, wari umutaramu uba muri Australia, kandebe neza, ngo uzajya atanga igice, Etincelles igatanga ikindi, Umushahara wa kuko Chabarara. yabasabye 1M nta recrutement. Yabasabye guhembwa Umushahara miliyoni gusa. 1. Cyane. Ubwo si ubwa mbere Etincelles yaba ahembye umukinnyi miliyoni, banza ari ubwa mbere. Cyane. Hanyuma ubwo kuri Rayon Sport abantu barabibonye ko Shadrack Bing Bello ntabwo yari yakinnye ku mukino batsinzemo Gorilla Yavunikiye Ingoma. mu myitozo. Yavunikiye mu Araba myitozo, ahari. ariko birashoboka cyane ko ku munsi w'ejo yaba ari mu kibuga, Hanyuma kuko akarere ka Rubavu imvune nanone. yari yagize ntabwo ikomeye. Urumva Bing Bello rero bwo kuri Team News birashoboka cyane ko ku munsi w'ejo umutoza yamushyira mu kibuga. Niwe mwataka rukumbi asigaranye, kuko Faringanye ntabwo araza, aracyafite n'ikibazo cy'imvune. Hanyuma kandi ntabwo barasimbuza Biramahire Abedi Christophe wamaze kujya mu gihugu cya Mugunga Nigeria. se na Habimana bigeze? Biracyari imbere imbere, ntabwo baramenya uwo guhitamo kugeza ubu ngubu. Bamwe baravuga Mugunga, abandi bakavuga Habimana. Ariko ubundi babazaniye. Hari igihe bazapezanya bikarangira basinyishije bose. Ese uriya uzi Ariko ngerere abasinyishije witwa Mugunga ari gukora, ari gusaba n'ubundi ayo Habimana yiva ari gusaba ya recrutement. Miliyoni 10. Hafi 8. Yahise asaba amafaranga se? Mugunga ya installation. Bashyiremo Miliyoni Ariko Habimana. Mugunga aravuga ati: "Ni gute Eh. wagura Habimana yivuye umwana w'ejo bundi muri za Gasogi na za Gorilla, njye witeretse uvuye muri za APR, ukambwira ngo uriya installation gusa?" Mugunga. Aravuga ati: "Mugire amafaranga mu mayere recrutement abe miliyoni 5, ariko muzime tuzite abe recrutement. make mu yandi. Abe Oya, make mu yandi." ariko Aravuga ati, Mugunga "Kuzira ubuntu, yakagabanyije never." kuko aheruka mu kibuga kera. Mugunga kuva mu mwaka wa 2025 watangira ntarakina, yakwiriye kwenda kwaka ebyiri, akagira agastock akora hano muri Kigali, agatangira Ko ari akazi. umukinnyi ukigurwa miliyoni 2, ibi bintu bya miliyoni 2 n'1 No, n'igice. Mugunga ariko yagakwiriye Mbona kugira rwose ambition zo bidakoresha. Mbona kuvuga ngo installation. Installation se? Yes. Wenda wavuga bajya babyibona, ntibagire ikintu batangaza, bavuga ati: "Twamufashe kwinstara," ariko kuvuga ngo twamuguze miliyoni 1.5, umuntu nka Mugunga cyangwa Biramahire Abedi, ntekereza ko byagakwiye gucika cyane cyane muri aya makipe makuru, izi za Rayon, za AS Kigali, za Police. Niba ugiye kugura umukinnyi, ubwo yaba ari free agent cyangwa se yarasoje amasezerano, Muha agaciro. byibura umwaka umwe muhe miliyoni 5, miliyoni 5, kugira ngo nawe aze abone ko aje mu ikipe mu by'ukuri nini cyangwa se ikipe yamufasha yanamuzirikanye kuba yanamugura. Ariko ubwo nyine hagati ya Mugunga Yves na Habimana Yves, bamwe baravuga bati uyu akaba yasinye. Hariho nk'abantu bavuga ati ariko Habimana bita Habimana Babashyiremo Yves. bombi. Hariho buriya hari abakire bamaze gutanga amafaranga yo kugura Habimana Yves. Ya Ibibazo impamvu ataragaragazwa. Ya famille yateguye match ya Rutsiro. Ya Rutsiro. Bengbero ngo ku munsi w'ejo nabwo ntawe uhari. Nawe uhari, fone ni ndende rero. Rayon Sport yamaze no gushyira hanze ibiciro. Kwinjira ni 2000, 5000, VIP ni 10,000 na VVIP ni 30,000. Birabasaba sécurité nini cyane kuko 2000, kuri stade 5000, Umuganda, 10,000, stade Umuganda 30,000. ½ cyinjira ubuntu. Icyo kintu cye kirazwi i Rubavu. Ibi 2000 ntabwo bitangwa Se, buriya ikindi Ubwo ikindi kintu kiri muri Rayon ku Sport, kanyenyeri. Iyi Rayon Sport abantu bamaze iminsi babona, iyi yose ikinnye, izi match ikinnye, ngo nta touche cyangwa tactique ya Afame ya Lotfi irimo. Ikintu kijyanye n'ama tactique na philosophie baragitangira ku wa mbere. Ninde watozaga se? Ubu bakinaga bate? Ubu bakinaga nyine byo kwirwanaho, bimwe perezida yavuze. Niwe uri gupanga Nibyo bakinaga. Perezida ariko niwe uri gupanga guhera ku wa mbere Muri Etincelles ngo budget bongereho miliyoni 68 kuri ya mafaranga akarere kajyaga kabaha, babongereye 68. Ntekereza ko bya bibazo bya byapa bitazongera kugaragara. Hanyuma breaking news, wahoze ubaza ibya Emmanuel Arnold Okwi. Amakuru mfite nuko amaze gusinya mu ikipe ya Police FC, urumva? Mu buryo budasubirwaho. Rwose Polisi ntabwo iramutangaza, ariko munambwiye ko Okwi mu kanya gato ku biro ikipe ya Polisi amaze gusinya sandani ndani amasezerano rwose y'umwaka umwe. Ni miliyoni 15 Indi agomba breaking kugura. news noneho Okwi sasa. ni umukinnyi wa Polisi. Rayon Sport imaze kwishyura Urabona miliyoni byihuse. 8 yasabwaga kugira ngo Rutsiro ibahe Habimana Yves. Inka yanjye bihogo. Iyo ni Ubwo breaking Cavani news. baramuretse se? Babasaza Tayari. twavugaga barayatanga. Igisigaye ni Barayatanga. ugushyira umukono ku masezerano. Bamwita Olivier Dembaba, kandi hano aba ari ndani Abari ndani. ndani.